Ariko se mami, nawe ko uzi kwifata nabi, ni gutya abandi bafata abakiriya? Wagakwiye kuba uri kumbwira neza, ariko nawe uri kumbwira nabi. Umva, kuba uri umukiriya ntabwo biguha uburenganzira bwo kuza wivugishwa amagambo menshi. Nashatse kukugurisha se? None wakwanga kugurisha se, waba waje kumara iki hano ngaha? Wagakwiye kuba wicariye iwanyu, kuko ubundi ntacyo waba uri gukora. None se nicara mu rugo nzabaho ni? Ko nawe ugira imikino, ugomba kuza kwicara hano mu muhanda, uko niwe waba hari icyashara. Wakabimenye se wa mukayitasi, iyo wamenyaga agaciro kari hano ngaha wagakwiye kujya ufata abakiriya neza. Kwirirwa uvuga amagambo mabi, ibyo ngibyo byirukana abakiriya, ntabwo bibazana. Wagakwiye kuba wafashe neza, kubera ko njyewe ukuzaniye ibyo ushaka. Wa mukayitasi, ugira ubwenge. Umva se umwiyame, ntabwo ari unyigisha uburyo mfata abakiriya banjye. Ni ugomba kumenya uko mbafata kandi nkabitaho, kandi nawe ugomba kumenya ko nkora ni uko nguko. Niba utanyuzwe uragenda, abandi bakaza. Ese umuntu arakugira inama ugashaka kwigira umunyabwenge cyane. Ntabwo uzi ko umukiriya ari umwami? Ugomba kumva ibyo tugutegeka, kuko nitwe tugomba kuba turakwishyura. Ko iyo wigize nabi, umwe araza, yaza wamubwira nabi akagenda akabwira undi, gutyo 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 gutyo, bikaba uruhererekane, abaguzi bakagucikaho. Ariko se sito, uturetse kwigira umunyabwenge bwinshi, ubundi njye nigeze nkubwira nabi? Ukavuga neza ikikuzanye, sinakwakira. Ubundi byose biterwa namwe mwa mwashatse gufata umuntu uko atari. Njye ntabwo nakubwiye nabi. Mu inzoga zawe. Noneho wajya wamenya icyo gukora pe. Ndi kumva akenge gatangiye kuza. Ubundi se mbere hose iyo ukora gutyo wawe wigize amake? Yego ye, ariko se sito, kuba ushaka kwigira umunyabwenge buri gihe, ushatse kuvuga ko ukomeze nonaha ari wowe biteye? Ntukazajye wishyira hejuru sha. Umva sha, mujye mutuza tubayobore, kuko nitwe tuba turanabishyura. Uravuga amagambo menshi se, hari igihe ugomba gukoresha icyo ushaka, kuko mba ndaguha ayanjye. Umva nkubwire sito, utazakomeza no kusuzugura umwana. Ubwo busa bwawe ngo ni ubufaranga, aho igihe wari no kusiga igikara. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass.